rw'ikirenga Supreme Organ ya Rayon Sports muvunyi yabanza kuvuga ati oya ati ngewe ndumva hari ibindi nabafasha nagira gutya na gutya ariko inteko rusange bivuga yuko ngo yinsiste ikavuga iti turakwinginze muzeye muvunyi tubabarire uyobore uru rwego muvunyi rero aragiraho aravuga ati ndi umugaragu wanyu ndabyemeye atariko a condition yuko nanjye byagenda gutya na gutya kugira ngo uru rwego ngiye kuruyobora mba ndi kumwe n'abantu koko mbona yuko twafasha association condition y'umusaza muhera bati condition zawe turi buzemere ubwo bare bahagarariye bafuje bave mu mafani club n'abandi abo twohereje bati condition turi buzemere nta kibazo kidusaba se twakwanga gute kandi tugusaba ko utiyobora ati ndifuza ko nayobora uru rwego ndi kumwe muri uru rwego n'abayoboye Rayon Sports bose abayoboye Rayon Sports bose baze dufatanye abayoboye Rayon Sports bose baze dufatanye muri uru rwego hano bati niyo cyagira dusaba ibyo gusa bati nibyo dusaba twa tuzi kugiye kudusaba wewe ntabwo biragenda gutya wewe ntazajya muzeye ntabwo yasaba furusi bazi kurese kabizi ibintu by'abizi ko nta kintu kibabo nawe rero bati wera ngiye gusaba imodoka y'akazi bike ntabwo yabisaba ibyo ngibyo cyane na furusi n'izindi kondisiyo kuko arabyuzuye yari amaze kumva miliyoni 300 ziri aho ngaho z'ideni aravuga ati kondisiyo nsaba ngewe nasaba mwebwe inteko rusange nuko abayoboye association Rayon Sports bose mu myaka itandukanye bakiriho bose twabana muri uru rwego rw'ikirenga icyo kintu uracyumva cyane ngo ni ukuvuga ngo kuzamura abo bose bayoboye association Rayon Sports bakajya mu rwego rw'ikirenga bodi bivuze iki bivuze ngo ntawakongera kuba yatorwa muri association kuko njyewe ndezire nanibaje iyo kondisiyo ko numva ari kondisiyo normal itagoye kuki umusaza yari yabanje kwisita ko ashyiraho iyo kondisiyo mu ijambo rimwe umusaza kwanza iyo bodi kujyaho ni ugukurikiza itegeko rishya rya yego ariko nk'umusaza ufite experience muri reyo mu ijambo rimwe kwari ukugarura imena muri indi jambo kuko kera uwabaga ari mu mena yabaga yarayoboye Rayon Sports ku rundi ruhande rega bariya bayoboye Rayon Sports abenshi baranakuze tuvugishije ukuri ubuzima bwa buri munsi munsi ku wundi muri Rayon Sports hari igihe hari abo byavuna si bose ariko hari abo byavuna rero icyo yasabye ni ukugira ngo bose bazamuke muri urwo rwego akurumva yari asambure jenerali ropeni ku buryo ibitekerezo bye n'abandi bagomba kubitangaho ibindi bitekerezo bwari ubusabe bakabyemeza asambure jenerali ikabyemeza muze yarazamutse asabye ko abayoboye association Rayon Sports bose bazamuka ubwo ni ukuvuga ngo sidike murenzi abudara abayoboye Rayon Sports agiye mu rwego rw'ikirenga kuko inteko rusange ngo yahise ikoma amashyi muvunyi atoye ijana ku ijana kuko abantu bose barabyifuzaga bose bakomye amashyi kuzamukana murenzi abudara bivuze ko murenzi abudara adashobora kugaruka kwiyamamaza muri association Rayon Sports kuzamukana Ngarambe Charles bivuze ko Ngarambe Charles atagaruka kugira barazamutse abayobozi bari aho ngaho bayoboye Rayon Sports bari bangahe banza bari umunani Dr Emile Rwagacondo hera kuri ruhamyambuga wa zamani ukurikizaho Charles Ngarambe wenda mu bamusimbuye vuba ukurikizaho Paul Muvunyi ukurikizaho Murenzi Abudara ukurikizaho Ntamaka ukurikizaho Gacinya Chance Denis ukurikizeho n'umuvandimwe Munyakazi Sadat yego Paul Muvunyi twamuvuze aho bose bazamutse hejuru abatari bahayi yari Munyabagisha Valence ntabwo yari ahari hari uwaburaga ni Jean Fidèle wa Yesu nawe ntiyari ahari ariko Rumungi banza atakibaho Rumungi aracyabaho mu bayoboye Rayon Sports aracyabaho ashobora kuba atakibaho sinzi bari Elhaji Omar Elhaji Omar nawe ntakibaho ni abo ngabo babiri bayoboye Rayon Sports nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi batari bagaragaye hariya kongera abo batari bari nyine Jean Fidèle wa Yesu agiye kwivuza nande wundi n'ambasaderi Valence Munyabagisha ariko asaba ko abayoboye bose association Rayon Sports baza muri uru rwego yego
Inteko rusange iti nta kibazo, ati byo byonyine. Byo ngibyo ati byo nta kibazo. Ariko mu kuzamuka bageze hejuru, eh, association ni rwo rwego rukomeye. Ni rwo rukeneye abayobozi. Nibindi. None se nubazamura bose. Nubaza kubazamuye bose muzeye muvunyi. Association yayoborwa nani? Kari nta wemereye kumanuka ava muri board. Nta wemereye kumanuka ava muri board. Ariko mbere y'icyo kibazo visi w'iyo board yaje. Oya buretse. Eh, oye kuri cyare kuri yako yagendaga. Kuri kire episode. Episode kuyinge. Ndimo ndumva ari kabisa. Abantu barabazamuye barindwi bari hari. Netflix. Netflix. Eh, niyo turi. Ana ka Netflix yawe na Patricia Ivuru. Atagira abatuza gukomeretsa. Bati rumunge atuye hanze atari karacyari ndabona uwitwa Emmanuel ari katubwira birashoboka. So arabazamuye bose barindwi bari baraho bagiye kujya muri board bivuze ko batari bugaruke muri association. Association yayoborwa nande? Ese muri abo bakiri aho ngaho nabarimo bagira icyo bafasha muri association? Nabarimo bagira icyo bafasha muri board ya Rayon Sports Limited? Precisa abakiri n'abajene mu gakeya. Nabarimo bagira icyo bafasha? Ubwo mukureba bageze hejuru mukureba cicama amazi atari ko ndabona arimo abajeni twe turashaje turi bakuru. Umva ko muzeye muvunyi waranabyemye bavuga ati turi bakuru. Fujyo tukubwiye turashaje kenda gake ntago byemera. Fujyo nyingi. Muvunyi ati nkagacinya ni umujeni. Ati mubasubije gacinya. Bati yego bati kacika. Ati kuko numuzamura tukamuhera. Gacinya yarakenewe gacinya. Azi ibintu by'abakinnyi gacinya azifite ubwo turanamubonye no muri imikino itandatu ya televiziyo akaboko karimo ya televiziyo arimo cyane ibyo nubizi ubwo ngubwo ndabizi sinamureba gase na match ya nyuma y'ushize twagiye inguyu ni mutoya ntago yagira muri bodi inguyu ni mutoya ntago kujya kwicara mu nama ngishwa na amasena reka tubare sena ngo sena burya ni imyaka ugira ngo uyigemo kabiri mu mwaka eh gacinya no kabiri mu mwaka gacinya no buri munsi kandi gacinya tumukeneye kabiri ku munsi kabiri wari ku gwego rwa sena wowe gacinya mu kereka biri ku kabiri ku munsi none ajyanwe kabiri mu mwaka ah naramubonye bishyize mu tesele abantu bati oya bati gacinya kenewe kabiri ku munsi gacinya ramanuka na wundi waburimo ukenewe inteko rusange ngo amanuke nawe waza muri association nandi inteko rusange tabandi bagumane Atabani ndirasha Atabani nta kibazo rwose bagumane Apo bosga madera ati oya bati bagumane Ya bivuze neza ara propose na sadati mubahemura mukeneye Ehe ngo hoya nabuye Ijyacho ati mugumane Mugumane Yo neko rusange gwiba yemeje Ega ni rwo rwego rukuru cyane Bavuze ngo mugumane Ati mugumane Byari byashe Bati mugumane abandi ati mwajya mu nteko Nawe twahita tukuvuga baje gutoraga Shey mugumane Ndatwahumeka So ubwo rero gacinya rongera aramanuka Muzeye muvunya aravuga ati naba ngaba munsi giye nabandi badahari ati rero njewe mwasabye ko mba president indi condition ya kabiri nuko shira izego zabo twakorana abangaba turi kumwe twese ariko amategeko n'amabwiriza bisaba vice president wanjye ndwifuza ko aba docteur Emile Rwagacondo birukananwe 2020 docteur Emile Claude Rwagacondo docteur Emile Claude Rwagacondo samani ayoboraga nibari kigo cy'igihugu cyo kurwanya malariya ari hafi mu mugi na ofisi ijwi ryabaga rivugwa cyane no mumva aho twaze tuvuga muri arapi n'abakinnyi bamusangaga hari wakataga koroza ugasanga ari ahantu hari za grillage niho bacaga hari hafi docteur Ati ndifuza ko umunyamabanga mukuru w'urwego yaba meya Murenzi ya Butara. Abantu batikacikaci bakoma amashyi. Abantu byari gukoma amashyi. Barumva umuntu nyine akavuga ni ukwifuza nge ndifuza ko bigenda gutya. Nta nubwo bo batowe ni president aba proposaga. Abantu bakemeza. Ati rero abasigaye bayoboye association baraba bajyanama ba board. Abantu batikacikacikaci. Board ya Rayon Sports birato. Amatora ya board bararangiye. Umuryango so bya family rega nago bitinda hago bakurikira rero kuye gutora inzego za association abaho kwamamaza kurumva bari basigaye ubwo bari basigaye nyine hasi yagomba gutorwamo abayobozi ba association urumva bamanutse hepfo umuryango mbese bahereye hejuru babonye banuka hepfo gatoya muri association abantu bati ya association ikabishinzwe iki mu buzima umunsi umunsi niyo ubu niyo komite nyobozi ya Rayon Sports yego Executive Committee.
ngo umuntu uhagarariye fan club y'Ibutare baragurutse ati mu bantu basigaye hano hasi turaziranye tutabeshyanye turi umuryango turi umuryango umuryango se niwe umuze oya umuryango ntago bigorana Sidike ni umushoramari afite ikoga by'ubushoramari byinshi aratanga 200,000 anga mu muryango wa Bien Desire ubushize baravuga ngo Desire ngo ari ba Desire babiri nitunga ufite akantu na Desire atuhima Desire atanga naye naye gutyo je ni bitekereza yego jarike tanga 250 furusi usidiga gatanga 200 uyibutara atiki rero uyibutara ati rero tutabeshyanye mu bantu bicanga baziranye nabyo kuryarya umuntu usiga yanga watuyobora cyangwa tubona watuyobora ayo ni amatoro yo mu muryango jewe na mama jwitwa Tadeo twagira Yesu twagira Yesu Tadeo arahari boss arahaguruka bakoma mashya abantu intego si ko mamashya kongeraho ngiye ngashyira niyo ufite igitekerezo cyo kongera kwiyamamaza cyangwa kwiyamamaza kuri uwo mwanya yakuvuna ukabona intego yose ikomya amashyi bamwe barazamutse hejuru binaze mu birere byakuvuna ntabwo watiriwe kwiyamamaza kwiyamamaza n'umukira ubwo icyagomba gukurikiraho rero ni ukumubaza Tadeo twagira Yesu urabyemera yego igisubizo cyashe yego nawe ati yego a condition ah condition yo kunubaza konanje kuyobora ya association yacu turaziranye murayizi biragoye babantu bifuza nabasaba yuko nahitamo abo twakorana ariko nanje ahanga muri BNB bamaye condition nabashiriraho mwimbi babiri kuyobora association kuyobora BNB oya ariko tiyoretse kuri Rayon Sport condition kubagana ngufuta none muri yari amategeko Rayon Sport yari yavuguruye harimo kwemerera ubu muyobozi kwihitiramo bazakorana elegance dik biremewe ibyo ni byo mu muryango wabo icyangombwa ni kimwe banza wumve icyangombwa ni kimwe nuko aba ba vice president muzuza nyine iri ya myanya mukabatorera bakemezwa n'inteko rusange kuko n'ugo propose naga ari kwihitiramo ngenda propose kanaka ko yambira iki kanaka ko yambira murabyemera muramwemera kuko namwe mwamusabye namwe mwamusabye kandi ibyo byose biraza kunyura mu itorana none biraza guca biremezwa hachi hagira uvuga ati naye nshaka kwitoza muri uwo mwanya na yajyamo na kibazo ako sidike nago na inyenyeri 182 kwa bo kwemeza iyo wemeje se furutse ni denda ni association ari association ariko ubikoze kwa amatora nukuvuga ngo umuntu aragurutse aravuze ati Tadeo twagira Yesu turabona ko yatubera president wa association abandi bose bari muri ineko bagakoma amashyi bati n'uyu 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 niwe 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 bagahita bazamu iyo tora ribaho oya oya wemerewe yuko wavuga uti oya njyewe nta kibazo bamupropose ariko nende ashaka guhangana nawe ibyo nabyo biremewe nabyo biremewe ubwo nabyo bivuze uti ngende ahangana na Tadeo amatora yaba bakandika erigashobora no kuza n'undi muntu akavuga ati okay wowe wapropose Tadeo ngenda propose atunga imana ndatunga imana idezere ntabwo nabiremewe ako narabatijwe oya badezere ni benshi rega na president federation ya basket yitwa Tezi nayo yitwa Desire Mugisi abaje badezere cyangwa abose ubike rero ngo ngatubwo ya barebejwe amaze kwemezwa a propose abantu bamubera aba vice president na bakorana no muri association a propose ntago ari ukuvuga ngo ndagira kana a propose ko yakorana na kanaka gacinya chance Deni ati biragoshye umwanya ni muto vice president Muhire Jean Paul wahoze ari vice president nawe ati mfite akazi kenshi no mu banki biragoshye ubwo urumva proposaga abantu ukavuga ati oye ibyo byabaye Prosper Muhirwa ati ndakwinginze ntumakanire abandi bamakaniye babibonye nyine ndakwinginze Prosper Muhirwa ndifuza kumbera vice president Eke Trump sawa kabisa Trump ati mu mwanya wa vice president n'ubundi umuhaye felicitation haransubiza Trump ati nta kibazo yamburutse urumva Trump winguje nta kibazo ati ngiye ndabyemera ugafashe vice president wa mbere ubwo inteko rusange yagombaga kuvuga iti yego cyangwa oya inteko rusange ikoma amashyi nawe baba baramwemeje Trump baramuzi vice president wa mbere ati rero natwe ntago turagira mu rwego rw'abasaza ariko akeneyemo abajene akeneyemo na continuity y'umuntu yarari yari vice president association yaragize gutya yakurikiranyaga Roger Ngoga Ruterana nawe ndumva yambira vice president wa kabiri Roger yarahari ati ndabyemeye undi Roger ni Gen Z muri Rayon pe no Gen Z ariko n'ubundi amakuru akavuga ko mu gikari Gen Z bi komite nyobozi association yagombaga kubaba
Yuna ushora kuruka vuga uti okay ndimo ndabona kuri ibintu bitegurwa hano kuri ibintu bimeze sidiki ukabareka vuga uti oya bya bintu simbize nago mbirimo nakibazo nubwo mwari muntekereje ariko mu bigumane Perezida arabonetse Vice Perezida wa mbere arabonetse Vice Perezida wa kabiri arabonetse hakurikiye umwanya w'umubitsi Patrick winjirira sakino winjiye sakino Patrick Rukundo ni umubitsi wa Association Rayon Sports arabizi ko ubushize azana kintu yasanzemo nubu se niteka ko ari kintu asanga iyo experience yo kudasanga mikino arayifite ahubwo agatayo gukoramo agashyiramo yego ah kuri konti nta kintu kiri Patrick Rukundo ko ni ibintu byihuta mu minsi ishize rwakijweho umuriro yuko yambaye umwambaro wa mukeba abaragarutse ababaye umubitsi wa Association nawe yaje kuri match muri muri komite yambaye jezi indi kipe umwanya agomba kwicara rero n'umujyanama nguyu Patrick agomba kwicara umujyanama Association Rayon Sports ako secretary general wa Musimbi secretary general baroze tuzamushyiraho ariko n'umwanya upiganirwa muri Rayon Sports nagutorerwa oya nine ko sanje ifite uburenganzira bwo kumushyiraho ifite uburenganzira bwo kumushyiraho babye tuzamushyiraho wa muri association bujya niwe abajejwa kazi icyakurikiye rero nuko Patrick Rukundo abyemeye basabye gacinya ko yaba umujyanama wino komite nk'umuntu ufite experience nk'umuntu banasabye kagaruka yafata umwanya nk'umujyanama wa komite nyobozi ya association Rayon Sports ariko cyo Rayon Sports n'ubundi igira ni kimwe igira FC ivuze Rayon Sports na byakwanga association igira FC ahanini kubijyanye na technique tekinike n'ibindi kugirirwa icyo gice kiba kirarangiye komite nyobozi birabonetse bati body ya limited sport limited ati ya sport limited nta kintu iragira nta n'ikintu kirashyirwamo ntago si ngombwa cyo cyihutirwa ibyo association zicara na body ibinoze den ashyirweho n'abayobozi bayo cyane cyane ko n'umushinga mushya w'ubuzima burambye uzabafasha kugira ngo iyo Rayon Sports Limited ibeho sidike cyarumvikana gacya amatora association Rayon Sports aba arangiye ariko hajeho no gutora ba komiseri kame babandi bo mu hasi banuse inyemuramaka nibiki inyemuramaka maritimba maka uzazikemura urumva ahubwo ushyirwaho komisiyo ngenzuzi na komisiyo ngira ngo yindi nizinga y'amategeko y'amategeko sinzi niba ari amategeko izo nazo zishyirwaho komisiyo gitegerejwe nicyo ngicyo gitegerejwe ni komite nyobozi ubundi nicyo kiba gitegerejwe cyane iba rero igiyeho ubwo nabo baba baremejwe association Rayon Sports ibibonye ubuyobozi bushya nyuma y'imyaka ine yari iyobowe n'uwitwa nde Jean Fidèle Uwayezu nabonye mu musore cyangwa umureyo kuko byemeje na kwijana ikomisiyo ukurikije nuko wumvishije amatora agenze n'ibindi waranyuzwe yego wanyuzwe n'ibyavuye mu itora yego impamvu ni iyingiyi nuko esporo yungutse yongeye kunguka urwego rwari rwarabuze nta muryango utagira abakuru rwose ndashimira leta y'u Rwanda muri uko kuvugurura amategeko kubwira amasosiyasiyo ko agomba kugira n'urwego rukuru ruhagarariye amasosiyasiyo arirwo bodi rwa rwego akamaro karwo mu by'ukuri ni ijisho kuri wa muryango ndabyibuka ejo bundi agaruka Perezida Muvunyi mu Nzove nyuma y'imyaka ine nabyo yabikomojeho kugira ngo twebwe twisange mu nduru muri yegere nuko ibyacu byagiye hanze musaza niko yavuze nuko byagiye hanze ubundi byabaga biri mu muryango hagati siziki nakugize ukuri umuyobozi wa association Tadeo mu kazi ke ka buri munsi nabo bafatanyije ibyamugora muri rusange ibyo babona bidashoboka ni iki ntacyo bitwaye bifite n'akamaro kanini kuzamuka ku rwego rwo hejuru ariko twakungurana inama kuri ibi ngibi kuri rwego rwo hejuru uko ni kwimena zabagaho icyo kintu kiri très important Rayon Sports yongeye kunguka kubera iki nuko byaje kugaragara ko perezida wa association wenyine hari aho yashobora kuba yahinduriye association byaranagaragaye no ku ngoma ya Fidèle aho Assemblée Générale yigeze no kumusaba wakuzuza inzego ko baroje bagiye
bajake bagiye wakuzunze arababwira ati no mureke inkomeze nyobore ngenyine ariko Sidiki iyo aza kubaho urwo rwego supreme rw'ikirenga ntago byari gukunda sinzi niba turi kumvikana ntago byari gukunda ariko mwete no nibo bari kumubwira nibo bari no kumutegeka bagatumiza ya Assemblée Générale dore ko ari nabo bayiyobora uko biratangaje kuba uri president wa association ugatumiza inama ya Assemblée Générale akaba ari n'uyobora association Assemblée Générale aho rero niho haza mu gihibazo iyo ni inyungu ikomeye kubareye uwatowe noneho kugwagerwa urwo rwego rw'ikirenga afitemo experience yo kuyobora Rayon Sports afitemo experience yo kuyobora Rayon Sports arazi ibibazo bishobora kuba muri association yuko yari iyoboye kuba noneho nawe yungirijwe afite n'abajyanama bayoboye Rayon Sports ni inyungu ikomeye kubareye kuko ibibazo biri hariya hasi barabizi ni nko kuvuga ngo uyoboye ikintu ariko wigeze kugikora se comme si uri Rui Costa uri president wa Benfica ariko wakinye umupira utambwira ko ubuzima bw'umwatlete bubuzi bitandukanye n'umuntu ushobora kuza atazi ubwo buzima bwa Tadeya yabaye na vice president wa association Rayon Sports nawe yabaye vice namuhirwa so rero iyo tumanutse kuri association iyo tumanutse kuri association rero abo ngabo babaye muri association ari Tadeya yabaye muri association ndabyibuka na manda ya 2020 na 1920 nangiye komite nari Tadeya ari boss wanje icyo gihe wari umujyana kumwanya uri wagacinya urumva ko ibintu byavuguru umujyanama urajya ujyanama mu bintu utazi wowe sibyihorere nta kibazo urumva umwanya wawe uri wagacinya twaye igikombe uburyo mu byukuri abo bagabo bavunikaga bari bazi basobanukiye ibyo bintu kuba rero nabo yinjiye akabwira ati na president muhirwa prosperi nawe jya muri ibyo bintu nawe ni ibintazi buri atansiya kazi kumubitsi umubitsi birasaba kwihangana nge nabonye ntabwo nakwibagiwe ku ngoma ya Fideli iki gikombe cy'amahoro cyatwawe cyatwawe dutsinze apeli Patrick yi uruhare rwe rwaragaragara cyane niwe mbere umugabo niwe washyizemo imbaraga we n'uyu vice president muhirwa kugira ngo abakinyi barimo baonana ba Eric barimo n'uwatubyaye Eric ngenda y'Imana nari nabonye utaramwishyuye yose kandi niwe wagwa igikombe yero ariko buriya akwiye kwishyurwa urumva niwe wagize uruhare kugira ngo bemere kujya gukina mu kuri byagezeho naho president Fideli yibaza kuki ngiye mpamagara abakinyi kumanuka ihuye bakanga ariko Prosper yababwira n'umuvandimwe bakemera ni experience kuko bagiye kubera Prosper na Patrick ariko cy'abayobozi b'amakipe iki kintu bakibazaho iyo byananiga nange wanje byarabaye ejo bundi mwabonye uruhare rwa Karim ndetse n'aba general batakiri muri komite ya Kiyovu kugarura bari abakenya Patrick ngenda mwibuka kuri icyo gikorwa cyiza yakoze none abantu kibaza kuki twega bageze nawe president Fideli amaze kugera ibutare ihuye ababwira ati nibashaka nibakine wiriya madiskute ntibakine ntibagemo ariko iyo insistance bakoze bari abavandimwe nuko bametriza Rayon Sports bafite ururimi rw'umupira bashobora kuganira n'abakinnyi kuri uno mubitsi rero urabizi ibibazo yinjiriyemo attention ni ikintu gikomeye kwinjira mu ideni rya 350 million iyo experience bafitemo aho ngaho sindi uvuge ngo ni experience yo kuba mu isanduku iri vide ariko kameme hari amakuru afite y'ukuntu ibintu byagenda rero mu byukuri navuga ko iyo komite muri rusange kwa ujumura muri Rayon Sports navuga ko itora ryagenze neza uko mbibona ngewe experience so kurundi ruhande ariko mu bakurikirana Rayon Sports barabizi ko hari igice cyari kimaze iminsi cyobere Rayon Sports gifite ijambo muri Rayon Sports rikavuge special team ya Bwana Munyakazi ugaragara muri no komite nk'umujyanama wa board so mwanya navuga ukomeye muri komite nyobozi so mwanya ufata icyemezo mujyana amagira inama yakomeje cyangwa batagi kigize cyane kuko sikora ubuzima bwa buri munsi za gukora controle no kure no guhumurunga imirongo migari sibyo Desire komemese uyiri muri umujyanama nyuma y'izinambara nyuma y'ibibaye byose umuntu yavuga yuko mu byukuri ari umwanya unyuzwe kuri we cyangwa se kurundi ruhande wanareba abandi twa dusanzwe tuzi bari mu bari muri muri komite nyobozi wenda ya Jean Fidel Royezu nawe na nababanaga muri special team navuga ko ntabwo ari gushyirwa ku ruhande muri Rayon Sports
ukitangira ku ruhande rwabaye so gushirwa ku ruhande kuko habaye amatora ijambo kwanza rikosoke so gushirwa ku ruhande kuko habaye amatora na nyirubwita araho nga yes so gushirwa ku ruhande kuko muri aya matora byabaye mu mucyo umuntu yamamazaga umuntu yabyemera agatorwa gusugushirwa ku ruhande ariko cyo gushirwa ku ruhande rigana amatora n'abatora ongera icyo ngiye n'abari n'amatora n'abatora ariko uvuze gushirwa ku ruhande gusa abatora hazamo walaki cyo gite icyo gihe ushizwe ku ruhande n'amatora no kuba witoje allo ku ijoro rya Rockens rishiri rya 16 buruke amatora aba nta matora atagira lobbying yego kuko nuwatowe ashobora kuba ari lobbying yakorewe yabimenya abimenya atabimenya ariko hari lobbying iba yarabaye mu matora aba lobbying bivugwa ko so umwanya yifuzaga mu byukuri so umwanya yifuzaga binavugwa ko byibuze niba preza muvunya baye wa board wabo wa association natabo association biye muri limited si umwanya yifuzaga ariko assembly general ni decide si utubwira ngo nurwego rukuru yego rwego rukuru ubwo mu byukuri ruka assembly general ya decide autrement ariko nanone ngiye nashimira preza muvunya akakubwira ati no uko byasa kose ibyo musabye gukora ariko arabagomba kumfasha amuzamura mu ruri ya rwego rwitwa ikirenga nk'umujyanama ariko rero mu byukuri nk'umureyo ni kukuba imatokeo ukimira ibyavuye mu matora ni manda y'imyaka 4 ariko igihe hari ndi kimwe ni ugufatanya kuri uwo muryango muri rusange kugira ngo ukomeze utere imbere ubundi kurundi simbora ko ntagarugu shirwa ku ruhande kibazo kiremere cyane kuko burya iriya mwanya muvunyi yahawe akamuproposa kuza muri board kandi amategeko yabo avuga yukuri muri board urumva atemeye kugaruka simbibona yuko hari ikintu yagomba kuri kereka wende yaza gutera tujeti nyakubaho uranyifuza hari ariko nge ndifuza kwiyamamaza wenda reka sinje muri rwego ariko nawe ubiye ko ari move yabayemo yo kuvuga iti aba ngaba bakiri aba gene bamanuke urumva rero nawe niba arabo imyaka yashize iti mutworeze gacinya niba none yaranagize none nyuma akamuproposa ati nuyu nguyu mubaye bati oya nagumiyo ku ruhande rumwe ni message rika nitora niko bimeze ni message ni message nabwo iyo committee inteko rusange desire ibigwaye kuko inteko yari ifite uburenganzira ruka yo kuvuga ngo ego naze aho tubona tumushaka ariko niba bavuze ati nagumiyo nuko ku ruhande rumwe rugiye batamushakaga ni inteko rusange gusa nitora ngo twavuga wenda ngo nawe wamushaka kuko nawe umwanya oya ni umwanya n'abaravyuve ni umwanya ikintu nashimye nuko wabaye mu bwitonzi bukomeye kuri muvunyi ni kuki kuko amaze kwemera ko aje mu rujya mwanya yaravuze ati sindawujamwe jenyene ari byo ndabobrija muvyemeye nandavyemera mudanse ndavyanga burya hari ikintu gikomeye yakunze kuvuga ati twarashizwe ku ruhande nawe akavuga ati hari abantu bayoboye Rayon Sport abantu bakwiye gushyirwa ku ruhande mu bikorwa bya Rayon Sport aravuga ati abayoboye Rayon Sport bose ntibazi ngaha muri board sivyo icyo gihe harimo kameme harimo respect yagiriye abo bantu bigeze kuyobora umuryango kuko kuyobora ikipe si ikintu cyoroshye twabihereyeho mwavuze ati abamaze kumara imyaka 4 ni bangahe murahiga murabura bisigura yuko ari akazi kagoye uwo muntu yakoze akazi kagoye akorera umuryango wa Rayon Sport kumuha iyo respect kumushyira impande yawe nk'aho wagiye gutoga muri urwo rwego rw'ikirenga byerekana yuko n'abandi bagiye kuyobora Rayon Sport ejo canke ejo nibahava batazoca bakumigwa bazogwa muri wa muryango bujye gukumigwa mu muryango ni ibintu bibi cyane gose uvuze Jean-Luc mu muryango wanyu ukaza wumva ngo Jean-Luc turamukumiriye mu muryango turamuciye mu muryango ni ikintu kibabaza cyane donc rero muvunye abahaye agaciro yabiyegereje kugira ibyo bakoze mu myaka ingahe babikorane ni je mbona ko ni umugentleman kabisa kandi wibuke ko urwo rwego nirwo rukuru mu muryango Rayon Sport so ubwo urumva ko aho ngaho si ugushyirwa ku ruhande no nabwo ni uguhabwa ni uguhabwa kujya mu bajyanama b'urwego rwa cyane ni urwego rwa
So kugira ngo nibyo ngibyo wenda nabantu bazamubaza ku giti cye nabo ubwo akatubwira kuko nta reaction nabugize mbona ku mbuga nkoranyambaga usanzwe mbona akoresha cyane imbuga.